Nshuti za Kamukama TV Rwanda, nongeye kubasuhuza, nongeye kubiyegereza, muraho neza, aho muherereye hose ndabiyegereje kandi ndabakunda mwese. Nongeye kuza nanone mu biganiro dusanzwe tugirana kuri Kamukama TV Rwanda, abasubscribers banjye ndabakunda, n'abankwekeye batarasubscribinga bahamagarira gukora subscribe kugira ngo nanjye nezerwe kandi munera akabaraga ko gukomeza kubagezaho ibiganiro bicukumbuye byiza cyane. Uyu munsi mbazaniye iki rero? Uyu munsi ndaganira n'abasore n'abagabo, igitsina gabo muri make, nibo nje kuganira nabo. Mbazaniye iki? Mbazaniye insanganyamatsiko igira iti menya amayeri 8 abakobwa bakoresha bakura ibyinyo abagabo. Gukura ibyinyo ni imvugo y'urubyiruko akenshi, ariko igaragaza uburyo abakobwa cyangwa abagore batwara amafaranga y'abagabo cyangwa y'abasore. Ni ukuvuga ngo menya bumwe mu buryo 8, ntabwo ari bwo bwonyine, hari n'ubundi, ariko ubwo nibwo nashoboye kubabonera mu bushakashatsi nakoze, uburyo 8 abagore cyangwa abakobwa bakoresha babakura ibyinyo cyangwa badukura ibyinyo. Nanjye ndimo ugira ngo se jye baransiga? Nanjye ntabwo bansiga. Uburyo 8 rero tugiye kubureba twihuse cyane. Uburyo bwa mbere bakoresha ni kukubwira ngo ndatwite. Niba waribeshye ukagira icyo ukora, wa musore we, wa mugabo we, uzajya kumva wumve umukobwa arakubwiye ati sheri, bya bindi twakoze imihango yarahagaze ndatwite. Nawe urabizi, noneho uri umugabo ufite umugore, utangira kwibona umugore yabimenye, ugatangira kubona urugo rusenyuka, uti dukora iki mwoka byaramo? Ahita avuga ati se twayikuramo ra? Ubwo kuyikuramo birasaba ngahe? Ibihumbi 100. Ukabikubise kuri konte cyangwa kuri telefoni, nako nta bya konte, ni kuri telefoni. Nyuma y'iminsi 3 ati byagenze neza ndanayikuyemo. Ibwo ibihumbi 100 akaba arabihitanye, kandi nta niyari irimo disi. Cyangwa se koko akavuga ati uriya mugabo ndabona afite amafaranga, none ngiye kwemera nerinda, hasigaye nzayarya. Koko akabikubwira twite, ukajya wohereza yo kwita kunda n'umwana, ariko amenshi nayo kugira ngo atazaza kuguteza umugore cyangwa abana n'urugo. So icyo kintu cyanda twite rimwe na rimwe ari byo bagira ngo ubahe amafaranga yo kubitaho, cyangwa se rimwe na rimwe atari byo, agira ngo mupange kuyikuramo mwoherereza amafaranga. Bagabo, basore, mwifate, abakobwa hanze aha ntabwo boroshye. Icya kabiri bajya bakunda gukoresha, akunda kuvuga ngo tugiye gutandukana kubera utanyitaho, cyane cyane ku basore. Ariko n'abagabo nuko, niba ufite ihabara hanze kugira ngo mugumane nyine ni ukumwitaho. Noneho iyo atangiye kwiriza akavuga ati ntabwo ukinyitaho, ubwo ukora uko ushoboye. None se nkora iki se? Ntacyo woherejeyo nk'aya, ntacyo naba nihanganye tukazaganira. Urabizi, ni abantu bagira ijwi ritera impuhwe, ni abantu bagira ijwi rishobora gutuma rwose uva mu byawe ugatekereza, gutekereza kukaba kugufi cyane. Ariko cyane cyane ndabwira abagabo, ufite umugore wanyuzwe, uba ushaka iki? Wa musore we, niba utarashaka wagize fiyanse, ukitegura gushaka ukava muri ibyo. Waretse gusesagura umutungo wawe cyangwa w'urugo, waretse gusesagura school fees z'abana. Umuntu arakubwira ngo ntabwo mwitaho, ngo bigende bite? Mubwira uti se sinkwitaho, mfite umugore nitaho n'abana. So icyo ni ikindi kintu bakiriza, tugiye gutandukana ntabwo nyitaho. Ugatanya watekereza ka serivisi yajyaga guha, ukabohereje amafaranga kuri telefoni ngo ukunde umwiteho. Impamvu ya gatatu, mfite amasabukuru anyuranye muri iyi minsi, fete, parties. Igitsina gore kigira ibirori byinshi we, byaba
nibo bajya muri aniveriseri, nibo bajya mu birori bitandukanye, nibo bajya gusanganira ababyara babo bavuye mu mahanga, ibirori byinshi, maze ukoherezayo imisatsi, maze ukoherezayo gukodesha amakanzu, maze ukoherezayo kugura inkweto, ukoherezayo kujya muri saro, ukohereza. Buri wa gatandatu bagira ibirori, bagira amaniveriseri. Rimwe na rimwe ari byo babifite koko cyangwa banabeshya, ariko ari ukugira ngo usohore amafaranga. Umuntu uhora mu birori, wowe agashahara kaje ugatangira ukagabanyamo imirwi y'abakobwa utereta bose bafite za aniveriseri, bashaka kujya mu masaro, bashaka kujya gutunganya inzara n'imisatsi, bashaka kujya gusanganira ababyara babo mu kibuga cy'indege ngo barava mu mahanga. Uri Croix Rouge itabara imbabare, jya no barasa no gutabara bari mu ntambara, ariko ureke abo bakutwara amafaranga bari mu birori. Iyo nayo ni indi mpamvu. Impamvu ya gatatu, ya kane, ndarwaye nabuze uko njya kwa muganga. Umukobwa iyo azi ngo hari serivisi ajya guhereza, akagutelefona, sheri imeze nabi ndarwaye. Rero nibagira na mituweli, biragoye kuzasanga umukobwa ngo akwemerere ko afite mituweli. Ubwo arashaka kukubwira iki? Niba yarwaye arashaka kujya kwa Kanimba, arashaka kujya Polifame, arashaka kujya mu makirinike akomeye ahenze. Ubwo amafaranga make ari bugusabe make ni ibihumbi 30. Niba koko yarwaye umutwe akagenda kugura parasitamoro za 200, uretse ko akenshi baba batanarwaye, abenshi baba baraye mu kabari zabamenya imitwe, abandi baraye ku mihanda, yarangiza akabyuka yumva yababaye umutwe, wamuhamagara ukumva riruva mu kanwa, se byagenze biti? Ati merewe nabi, nabuze amafaranga yo kujya kwa muganga. Reka vuza umugore wawe n'abana n'umuryango wawe, reka abo bakobwa. Wa musore we, niba atari fiyanse wawe urarwana n'iki? Utuma ndakara. Abana barariye ibiryo bitarimo amavuta, nawe ngo wohereje amafaranga yo kwita ku ishyano ry'ihabara. Nashake mituweli ajye ku muryango we bamuvuze. Mumbabarire kurakara, ariko rimwe na rimwe biba birakaje. Impamvu ya gatanu, nataye telefoni yanjye. Urabizi abagabo dukunda keyo kuri telefoni. Ayiwe bimeze bite? Noneho umukobwa agira ati agakuraho telefoni muri ya masaha ujya ukunda kumuhamagara ukayibura. Nyuma yaho ukabonera gupipye, akaba arakubwiye sheri telefoni yanjye bahibye, nayibuze, dore nshyize muri telefoni y'abandi, simukadi naswapishije. Uwo ni uwagerageje. Ari n'upupisha iyindi umukobwa babipanganye, agafata iy'undi mukobwa agapipa. Ati ubu nta telefoni ifite, bayinyibye. Ati ni iya mugenzi wanjye. Ati ntabwo uzongera kumbona, nzajya ngukumbura we. Iyo atangiye nzajya ngukumbura, ukumva urashize. Ukumva urashize we. Warangiza ukaba uravuze, noneho se naba nkuhayemo nka 80 ukaba uguza koroheje, turimo dushaka iyandi. Ati sheri, ati nakundi, ati karamfasha kukuvugisha, ukaba yakubiseho 80 kuri simukadi ya wa mugenzi we. Bamara kuyabona akamuhamo veni agatwara 60. Nyuma y'umunsi umwe akaba araguhamagaye, ati sheri, atuzi ko ya telefone nayibonye. Nawe nturi butinya umubwira ngo ngaho yagarure, uti ntacyo Imana ishimwe. Cyangwa se akaba yari afite agatelefoni kari aho ka feke ka 60, kawumukubise 200, akabaguza inziza, kakandi akaba akagurishije umuntu ibihumbi 10 na 20 hafi aho, nuko ukamusangana inshyashya iye, cyangwa yayihaye mugenzi we, yayihaye murumuna we, cyangwa nayo yayigurishije, akaba akuriye amafaranga ashaka. Bagabo mukomere, dukomerane. Impamvu ya gatandatu, nabuze amafaranga yo kwishyura inzu.
cyane cyane noneho wa muhungu we cyangwa wa mugabo we iyo ka serivisi ajya akaguhera mu nzu ye mu igeto ye hamwe ujya uyishyura buri kwezi. ubwo se nakubwira ko wenda kumusohora mu nzu ugaceceka uzasubirayo gushakaho serivisi? Reka da, ugiye kujya wishyura buri kwezi kandi ubwo ikigusetsa afite batanu ahereza serivisi ayibahera muri iyo nzu bose bakajya bishyura ukwezi. Niba yishyura 50,000 akageto, akaba azi ngo nzajya mbona 250 yo kwishyura inzu buri kwezi, akishyuraho 50 agasagura 200. Umwe akamuha serivisi kwa mbere, undi kwa gatatu, undi kwa gatanu, undi kwa gatandatu, undi ku cyumweru, cyangwa umwe ku manywa saa yine undi nijoro. Mukajya mwishyura inzu, mubaveho murishyura inzu kubera iki mwabagabo mwe? Uraha abana bawe barimo barega muri groupe scolaire Nyanyaza, amafaranga yamara wishyura inzu z'amahabara. Iyo uvuyeyo wumva wungutse iki? Mu muhanda iyo ugenda uvuyeyo wumva babibona ko uri umugabo. Hari maranka bari babikwambikira, hari ingofero bari babikwambikira. Mwaretse ayo mafuti koko mwabagabo mwe bagenzi banyu. Indi impamvu ya karindwi, mfite umushinga nshaka kumfashamo. Iyo avuze ko afite umushinga uhita uvuga uti aha, muteye inkunga hari bya bindi namutangagaho byagabanuka, ukaba uyatanze wirukanka. Nuko agatangira ati nafunguye butike, nurabona uko ugerayo, nurabona uko ugira, ati nyuma y'ukwezi ati byarahombye. Ati burya baraje revenue iramfungira, ngiye bakakubwira impamvu zatumye bahomba, amafaranga wari yatanze n'umushinga n'ububonye. Tangirira umugore imishinga, va ku mahabara. Impamvu ya 8 ya nyuma, bagabo bagenzi banjye, video yari irimo kurakara, arimo guseka kwinshi. Ikintu cya 8 bajya bavuga ni amafaranga yo guhamagara afite muri phone, amayinite. Ibyo byo abagabo baragowe aho ngaho. Abagabo baragowe. Ukategereza ko yazaguhamagara, ukajya umuhamagara inshuro 10 ku munsi, we naguhamagara. Ukaza kubaza ariko sheri kuki utajya umpamagara? Ntabwo nkunda. Erega sheri nta mayinite mba mfite. Uti kanyohereza amayinite. Wajya kohereza wowe ujya ugura paka ya 200, wowe ugahita umwohereza ikarita ngo ya 5. 5 kawe babyohereje. Uzi icyo agukorera? Aguha ka message ngo urakoze, cyangwa akajya gupipa. Ugategereza ko azaguhamagara ugaheba. Ariko yajya kubona agiye nko gushiramo, akabashigajemo paka y'isaha, akaguhamagara. Mukayiganiriraho, akakuryoshya. Sheri ndagusuye rero, burya ya mayinite wanyohereje, murumuna wanjye wiga mu Buhinde arampibye, muhamagazaho 4 na 500, ngura paka ya 500, niyo tuganiriyeho sheri. Ubashizemo ntiwongere gutegereza ko guhamagara. Kubera ko yari yarishyuhije mu batwe yawe we sweetheart, ni wewe wenyine, ukabukubisemo 10 uze kongera umamagare. Nshuti za Kamukama TV Rwanda, twasetse, twarakaye, twabivangavanze, ariko mumenye ayo mayeri, mubitondere. Aba bakobwa icyo bagamije ni ukudusenyera, ni ukutumara. Ndabashuhuje kandi ndabiyegereje. Subscribe, comment, share kuri Kamukama TV Rwanda.